Nongere kandi mbasuze mwebwe mukomeza gukurikirana Past TV Show hirya no hino aho muherereye ku isi, mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Hanyuma mbabwire ngo nanabashimire mu biganiro zatambutse, cya kiganiro twakoze cyo kuvuga kuri hinduka ukore kandi wigire, bizo kuri mwagiye mutwereka ibintu byiza cyane. Ntabwo twabura kubashimira, tubivuga tukavuga ngo uko bizajya bigenda kose tuzajya tuza tubashimira. Bizo kuri muba mwakoze cyane, muratwandikira muri comment, mugakanda like tukabibona, nibyo gushimira. Hanyuma uyu munsi nanone nongere nkubwire muri rya jambo ryanjye ry'ihumure kuri wowe komeza kunkurikirana hirya no hino kuri ku isi, uca mu bintu bitandukanye, uca mu buzima bugukomereye. Turavuga buri kanya, tukavuga ngo kuri Past TV turavuga ngo nihinduka wigire, ariko kandi turavuga ngo birashoboka yuko byaba biri kuri guhinduka cyangwa se ukabona bitari kugenda nk'uko duhora tubivuga, ariko kandi turakwibutsa ngo birashoboka. Ubuzima twarakomeje turavuga ngo uyu munsi birashoboka yuko wararurira, ariko ejo impundu zikavuga, twishingikiriza ijambo ry'Imana nk'uko duhora tubibabwira, tukababwira ngo twebwe mu ngoro zacu muzajya musanga hari aho zihurira n'iyobokamana. Rero ndakubwira ngo uyu munsi birashoboka yuko wararurira, uyu munsi birashoboka yuko waba ubabaye, uyu munsi birashoboka yuko waba uri guca mu buzima butakoroheye, birashoboka yuko situation yawe itameze neza, ariko turavuga ngo komera, shikama, humura, hari igihe bizahinduka. Birashoboka yuko waba urimo urakora ugahura na challenge, birashoboka yuko waba uri gukora ugahura n'imbogamizi zigiye zitandukanye, ariko kandi turakwibutsa yuko nanone mu kiganiro cyashize twaravuze ngo gukora ni intambara. Iyo wiyemeje gukora biba bivuze ngo wiyemeje n'intambara. Rero turagira ngo tukubwire ngo ibyo byose uri gucamo ni intambara y'ubuzima, kandi mu by'ukuri turanakubwira ngo hari igihe birangira, kuko dufite ibihamya byigaragara by'uko abantu aho bahereye atariho bari. Urugero uraruzi nawe hirya no hino, aho utuye, aho ugenda, muri group ubamo, turabizi neza yuko ubuzima budahora bukomeye. Gusa hari igihe buba bugukomereye twumva bitazanarangira, ariko ndakubwira uyu munsi, ndakubwira ngo komera, shikama. Hanyuma twebwe turagusabira ngo Imana igire kubyoroshya, kandi mu by'ukuri tuzashima Imana byaroroshye. Hanyuma nongere nkwibutse muri cya kiganiro cyacu ushize twaganiraga ikintu kijyanye n'amahame, cyangwa se amahame shingiro ashobora kuzatugeza ku butunzi. Barimo twigisha tuvuga ngo ihame rikuru riruta ayandi ni ihame bita gukora. Iyo ukora ugera ku byo wifuza. Hanyuma ihame rya kabiri twaravuze ngo irindi hame rishobora kutugeza ku butunzi ni ukugira discipline. Ikintu cyose uri gukora twarasobanuye, turavuga ngo ntabwo nzaza kukubuza kunywa inzoga, sinzakubuza kunywa itabi, sinzakubuza gukora ikintu cyose wowe wumva ushaka, ariko nzakubaza ngo ese ikintu uri gukora uri kubona yuko kiri kukuganisha heza? Ejo hazaza hazaba ari heza, cyangwa se ejo hazaza hazaba habi kandi ari wowe wabyikururiye bitewe n'ibyo uri gucamo cyangwa se n'ibyo uri gukora ubu. Twabonye ingero nyinshi, twarasobanuye turavuga ngo mu by'ukuri muri ubu buzima iyo udafite discipline biragora kuba muri iyi si. Kandi twararushijeho gusobanura turavuga ngo iyi si ikeneye abantu bafite discipline, ikeneye abantu bafite umurongo wo gutegura ejo hazaza habo. Turanavuga ngo uyu munsi hari igihe uba wumva bitakureba hari igihe uba wumva tuvuga ibintu bitakureba, kandi koko niko kuri, nta nubwo biri kukureba ubu. Ariko twebwe nka Past TV twaje kukubwira ngo renza amaso ibyo ureba uyu munsi, renza amaso ubuzima uri gucamo uyu munsi, renza amaso situation uri gucamo. Ushobora kuba inakomeye, ushobora no kuba yoroshye ari umunyenga, ariko tukakubwira ibuka kureba ejo hazaza. Ibaze ngo ese nta bantu uri kubona ubu ngubu barigretinga bitewe n'ubuzima bagiye babamo, bitewe n'aho babaye, bitewe n'ibikomere bafite, ariko bikagira inkomoko y'uko aribo babisemo, cyangwa se bikaba bifite inkomoko y'ubuzima bagiye bahitamo kubamo mu gihe cyabo cy'ubusore, cyangwa se mu gihe bari bafite imbaraga. Rero nka Past TV twebwe twaje kuvuga ngo turaguhugurira kumenya ejo hazaza urahategura gute. Uyu munsi rero twaje kongera kukubwira irindi hame ry'uyu munsi. Rero twaje kukubwira ngo ihame ryo kugira ngo uzagere ku bindi bintu ushaka kugera, cyangwa se kugira ngo ukabye inzozi zawe, ni ukumenya uwo uri we. Ihame rya gatatu ryo kugira ngo uzagere ku nzozi zawe ni ukumenya uwo uri we. Akenshi
tujya dukunda kuvuga ibintu hano kuri kamera, hari igihe tudashobora kubisobanura bitewe n'umwanya tuba dufite, ariko kandi kuri wowe uhora udukurikirana uko bizagenda kose ugenda ubona intego zacu cyangwa se umurongo tuba dufite, ni uwo guhugura no kubwira abantu ese muri iyi si ni gute isi ishaka ko tumera, ni gute wowe ushaka kumera, ni gute environnement iba ishaka kuturema ukwayo. Ariko twebwe nka Pastor twaje kuvuga ngo nubwo yakurema uko ishaka uyu munsi, ariko gira ari umugabo numvisha avuga ngo ni aki gira imitekerereze yo kurenza none, ahubwo urebe ngejo hazaza. Tuvuga urugero, nimba muri uku kwezi, ese uku kwezi nshobora kukurenza amaso nkareba ukundi kwezi kuzaza nzaba meze nte, nzaba mbayeho gute? Rero twaje kuguhishurira, turavuga ngo kuri Pastor TV nta kindi kiganiro muri uyu mwaka dufite, nicyo kubwira abantu tubahugura, tukababwira ngo gerageza gutekereza ejo hazaza. Abantu benshi bagenda baregretinga bitewe n'ubuzima babayemo bagifite imbaraga. Nigeze gukoresha akantu kavuga ngo useka neza n'useka bwa nyuma. So ndi kuvuga ngo making sure yuko ese turimo turareba aho isi tuganisha, turimo turareba ejo tuzamera gute. Umuririmbyi niwe waririmbye aravuga ngo ntabwo nkwiye kuzajya niganyira nibaza uko ejo nzaba meze, ngo nzajya nibuka yuko ihoraho imenya ibyo byose uko bingana. Arangiza aravuga ngo ifite umutima w'urukundo kuko ijya inkundisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro ngo byose abinzaniramo amahoro. Ariko kandi twebwe turavuga ngo ese kabiduhayemo amahoro, ubwo ni nako hahandi twavuga ngo birashoboka yuko ubabaye ariko umenye ngo iyo ndirimbo ije kugufasha mu mugoroba. Byose abiduhamo amahoro, kandi unasaba Imana iguha amahoro muri situation yose ucamo. Twaje turavuga ngo nta mpamvu yo kwiyahura mu buzima. Umuntu yiyakura ubuzima, ariko Imana yamuremeye umugambi mwiza wo kubaho, umugambi wo kubaho, agakora, agatunga, agatunganirwa, agahisha abandi umugisha. Ariko ibyo byose nubwo ariko Imana yaturemye, irasaba yuko twebwe tugira discipline muri ibyo bintu. Gukora umuntu agera ku ntego, ariko iyi si irakenera ngo dukore ariko dufite discipline. Umuntu rero uyu munsi twaje kumubwira irindi hame yo kuvuga ngo agomba kwimenya. Ngewe urushaka gukora ndi muntu ki, ndinde. Twaje kuvuga, hari ikiganiro twigeze gukora turavuga ngo usanga abantu akenshi impamvu batinze kureba none ntabwo bashaka kumenya ngo ese amateka yanjye ni ayahe. Hari n'ikiganiro twigeze gukora tuvuga ngo umuntu wese ugiye gukora, first of all agomba kumenya ese ndinde. Nubwo mpagurutse ngiye gukora, ese nubwo mpagurutse gukora ndagira hehe, n'iki kinteye gukora. Umuntu agomba kugira intego ituma akora. Izo ntego rero, izo principe cyangwa se ayo mahame, nuko agomba kumenya uwo ari we. Urabona hari ukuntu umuntu atamenya uwo ari we, cyane cyane twigeze gukomoza ku kintu kigendanye n'amagurupe cyangwa se ibigare cyangwa se sosiyete tubayemo. Ugasanga sosiyete irashaka kuduhindurayo uko ishaka ko tumera, hanyuma twebwe ubwacu tukirengagiza abo turi bo, twirengagiza uwo ndiwe ni gute. Ni ukureba wa muntu duhuriye muri community, nkashaka kwigira nkawe, nkashaka kumera nkawe, nkashaka kugendana nawe. Ni ukuvuga ngo ntabwo nje kukubwira ngo ubeho wenyine, ahubwo gira abantu bana nabo, ariko kandi menya n'intego yawe. Menya ngo nubwo turi kumwe, nubwo tugendana, ariko mfite intego zanjye, mfite uwo nshaka kubaho, mfite uwo ngomba kubaho, mfite aho nshaka kugera. Rero iyo umuntu atimenye ngo ninde, amenye uwo ari we, amenye aho aturutse, aho aturuka, biramugora kuko ntabwo abasha kugera mu ntego ze z'ubuzima, ntabwo agera mu ntego ziwe z'ubuzima. Bivuze iki? Bivuze ko we yita ku byo abandi bagezeho. Nigeze kubivuga, akita ku byo abandi, akita aho abandi bageze, akita ku byo bagezeho, ariko we ntiyirebe ku giti cyiwe. Mu by'ukuri ngewe naje kukubwira ngo ngewe nka Pastor
ngomba kugira intego zanjye. Ubundi hari abantu ujya ndeberaho urugero, ariko cyane cyane abantu bamaze kugira ahantu bagira byinshi, bagira plan. Ugasanga abantu barimo barapuraninga ikintu tuzakora muri uyu mwaka n'iki. Ese noneho muri uko kwimenya wowe, ndimo ndashaka kwigisha kumenya ngo ese n'iki nzakora, ese icyo kintu nzakora kigamije iki, kirankura hehe, kirangiza hehe. Abantu benshi muri iyi si cyangwa se kuri ubu buzima turimo, tugiye tugira abantu badukura mu nzozi zacu bakatujyana mu nzozi zabo. Ugasanga aho kugira ngo twebwe tumenye ibyacu, tumenye ngo turashaka kugera hehe, ntitubimenya, ahubwo turimo turareba abandi. Mu by'ukuri njye naje kukwigisha kukubwira ngo abandi wabareberaho, ariko we kora nawe bakurebere. Pastor twaje kukubwira ngo wowe b'imbarutso y'icyo abantu bashaka kukuvomaho. Ese abantu barakwigiraho iki? Abantu barakubonaho izihe mbuto? Abantu barakubonaho ikihe kintu mu buzima cyabagirira umumaro? Ni ukuvuga ngo hari ukuntu twebwe usanga turi kureba ngo runaka yubatse, runaka yagize gutya, runaka yagize gutya, runaka yagize gutya. Ariko twebwe nka Pastor twaje kukubwira ngo ni uruhare rwawe kukureyetinga cyangwa se gukora ikintu gishobora gutuma n'abo bantu bakurebereraho. Nimba uri urubyiruko abantu barimo barakurebereraho iki? Ese ni izihe nzozi abantu bari kukubonamo? Barimo barakubona yuko urimo uratekereje ejo hazaza. Impamvu twaje kuri iki kintu cya disipurine tugiye kugitindamo, ni uko ni ikintu kigize ubuzima. Umuntu wabuze disipurine nta buzima ntabwo. Pastor twaje kukubwira ngo muri ubu buzima, ubuzima bwose burangwa na disipurine. Ubuzima bwose burangwa n'icyerekezo kizima, kugira inshuti nzima, kugira amahitamo mazima bitewe n'abantu muri kumwe nabo, bitewe n'abantu muri kubana muri sosiyete. Icyo ni ikintu gishobora kuguha option y'uko ushobora kuzagira ejo hawe heza, cyangwa se ukagera ku ntego zawe z'ubu buzima. Ariko iyo ugiye kubana n'abantu badashyigikiye iyerekwa ryawe, cyangwa se akaba ariho abantu mutindana, ugatindana n'abantu bakujyana mu iyerekwa ryabo, wowe ntabwo ubasha gukabya inzozi zawe, ntabwo ubasha kugera ku cyo washakaga kuzageraho. Twebwe rero nka Pastor twaje kukwigisha, turavuga cyangwa se kuguhugura, turavuga ngo reba neza, ese waba urimo ugendera mu nzozi z'abandi, urimo urabafasha kugera ku iterambere ryabo, cyangwa urimo urabafasha kugera ku gusohoza inzozi zabo bafite muri bo? Ni ukuvuga ngo twaje kukubwira kumenya ubwenge. Ese abantu muri kumwe barimo baragufasha kugira ngo inzozi zawe zibashe gusohora? Inshuti ufite zirimo zirashyigikira inzozi zawe kugira ngo zigerweho? Hari abantu dufite inshuti twe tubayeho gusa dusapoti, ariko ukibaza ngo ese njyewe nzansapotirwa ryari? Ngira ngo mwe mudukurikiye muri kubibona yuko turi mu mvura irimo iratunyagira kugira ngo dukore iki kiganiro kirangire, ntabwo twagira kikarangira. Ibi ngibi rero ni ikintu kiri kuduha imbaraga zo kuvuga ngo reka tubwire abantu badukurikiye, reka tubaburire, cyane cyane urubyiruko, inshuti zacu, bavandimwe, bakuru bacu, barumuna bacu mukiri hasi yacu, ntabwo tubizi, nta nubwo tukuzi wowe uri kutwumva, ariko twaje kukubaza ngo ese uri kwimenya uwo uriwe? Uri kumenya history? Tugeze kuvuga ngo nujya gukora ikintu wishingira ku mateka, ariko uyu munsi twaje kubaza ngo ese uriyibuka ibyo uri gukora byose? Urimo uriyibuka ngo urinde? Ese njyewe ndashaka kugera hehe? Bigeze kubabwira, ndababwira ngo hari ingero tugenda tubona z'abantu muri ubu buzima batabashije kugera ku ntego zabo, kandi tugenda tubabona mu nzira, aho tugenda mu mihanda. Umuntu wese unkurikiranye ku isi hose azagenda abona abo bantu, ariko ntabwo ari uko batigeze bumva ibi bintu bavuga, cyangwa se si uko batigeze bagira abantu babagira inama, si uko batigeze bumva abantu bavuga ati ibi bintu si byo. Kugendera mu kigare si byo, kunywa inzoga si iki, kunywa itabi si ibi, kugenda mu bintu bigiye bitandukanye mu kigare cyane cyane, kubera kujya kubona umuntu arashaje ariko akakubwira ngo kera ngo twaricaraga
tukarya, tukanywa, tugasohoka, tukajya ku mazi, tukishima. Ariko iyo utitaye ku iherezo ryawe cyangwa wite kuri ejo hawe hazaza, ubuzima burakugora ushaje. Rero ni mu kintu twaje kukubwira ngo muri iki kiganiro wite ku kwibaza ngo ese abantu turi kugenda, abasore tugenda, abakobwa tugenda, abapapa tugenda, abamama tugenda, ese bari gutuma inzozi zanjye zizagerwa? Rero numara kureba nimba ese mperereye hehe, abantu turi kumwe, haba mu kazi, haba muri sosiyete, ku ishuri, tuzagaruka muri iki kiganiro cya disipurine, tuzagaruka. Ariko kandi mubwire ngo nturare iki kiganiro kindi kizakora iki ngiki, mu by'ukuri uyu munsi iki kiganiro ndabizi ko mwagikunze kandi mu by'ukuri biri kugaragara muri konti. Nawe rero dukurikiranye ari ubwa mbere, ndagira ngo mubwire ngo banza ukande subscribe kugira ngo ikindi kiganiro nigisohoka nawe kizakugeraho udaciye ahandi, cyangwa se ngo ubaririze muri za pasiteri. Muri za pasiteri nta kintu ni ukwiga gukora n'iki kizaranga umuntu kugira ngo abashe kugera ku iterambere, cyangwa se n'iki kizadufasha, ni ibihe bintu tugomba kumenya kugira ngo tubashe kugera ku nzozi zacu. Rero mwakuze cyane, mwe mwakomeje gukurikirana ikiganiro kindi, naho utaha turabashimiye cyane. Imana ibahe umugisha.